Igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha kuri mwe mwese mukomeje kugenda mukurikira amakuru n'ibiganiro bya Kigali Info. Ni amakuru akomeye cyane rero muri iki gitondo cya tariki ya 19 z'ukwezi kwa 7 umwaka wa 2024. Nk'uko bisanzwe, muranyemerera twerekeze ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kandi twibanda mu mirwano ikomeza guhuza ingabo za leta ya Kongo ndetse n'umutwe nyeshyamba ya 23 mu bice bigiye bitandukanye bya teritwari ya Masisiruco ndetse na Nyiragongo, aho abarwanyi ku mpande zombi bakomeje kubagenda besurana. Hanyuma muri iki gitondo rero amakuru ahari akomeye cyane kandi navuga ko akomeye rwose. Reka mbanze mbere yuko nkubwira iby'aya makuru nk'uko tujye kugenda tubirira hamwe, ni amakuru akusanyijwe n'itsinda ryacu, hanyuma nanjye nkaza nihuta cyane ngenda nyakugezaho 5 kuri 5. Hanyuma munyemerere mbabwire yuko ingabo za leta ya Congo FARDC ndetse n'utwenyesha mu 2023 mu gihe bari mu gihe cy'agahenge k'ibyumweru 2 byongeweho aho ku busabe bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugira ngo habeho ubufasha cyangwa se ubutabazi ku ruhande rw'abaturage b'abasivili ndetse habeho n'ibikorwa byo kuba bamwe mu baturage bagiye bahunga imirwano yagiye ibera mu bice bitandukanye, aho abarwanyi bagiye besuranira babashe gusubira mu byabo. Kuri ubu ngubu muri iki gitondo rero amakuru ahari akomeye cyane nk'uko uragenda ubibona kuri aya mafoto, ni uko inyeshyamba zigera ku 8 zose zamaze gufatirwa mu bice by'intara ya Kivu y'Amajyaruguru mu bice bigiye bitandukanye muri Beni ndetse no muri Ituri nk'uko isoko z'amakuru yacu zibyemeza. Hanyuma utizinyeshyamba rero ni bwoko ki mu by'ukuri? Ni mu gihe ingabo za leta ya Kongo ziri mu mikwabu karaho butakanyira ngo twagiye tubabwira iby'amakuru akomeye cyane ajyanye n'ingabo za leta ya Kongo zikomeje kugenda azijagajaga mu bice bya za Beni, Ituri n'ahandi hagiye hatandukanye bahiga bamwe mu barwanyi ba ADF. Abo ngabo bakaba ari bamwe mu barwanyi bamaze igihe kinini cyane ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bisurana n'ingabo za leta ya Kongo, ariko by'umwihariko bakunda kuba bagenda abibasira abaturage b'abasivile ndetse yemwe bavutsa ubuzima babasahura abandi babica babahutaza mu buryo bugiye butandukanye twagiye tubigira kwa mu gihe gihe gitandukanye. Nkakubwira ko kandi izi nyeshyamba za ADF busanzwe ari bamwe mu bavuga ko barwanya ubutegetsi bw'igihugu cya Uganda ngo twagiye tubigira kwa mu makuru acagiye atambuka. Kuri ubu ngubu rero abagera ku 8 bose bacakiwe bacakirirwa mu bice bitandukanye ku bufatanye bw'ingabo za leta ya Congo FARDC ndetse bafatwa kandi nanone ku bufatanye bw'ingabo z'igihugu cy'Ubugande. UPDF zimaze imyaka nazo itari mikeya ziri kuri ubu butaka zifatanya n'ingabo za leta ya Kongo FARDC mu guhiga abarwanyi ba ADF. Ariko nanone ikihisha inyuma yuko kubahiga bukware ndetse no kubashakisha ni uko hari amakuru akomeye cyane yemezaga ko rero mu by'ukuri haba hari imikoranire isanzwe ishamikiye kuri ADF ishobora kuba itanga imbaraga cyangwa se itanga umusanzu ku barwanyi b'umutwe wa 2023. Ibi ngibi rero byatumye ingabo za leta ya Congo FARDC zitangira gushakisha bamwe mu barwanyi ba ADF ndetse bikekwa ko baba bari mu bice bya za Beni, Ituri n'ahandi hose agiye hatandukanye batangira kugenda bahigwa bukware mu gihe hari hashize iminsi n'ubundi hatangazwa amakuru avuga ko iyi no mitwe ya ADF imaze igihe yivugana abaturage b'abasivile. Nyirango twagiye twageze amakuru atandukanye muri biriya bice yemeza ko abaturage b'abasivile muri kari agace bagiye bivuganwa. Rero kuri ubu ngubu rero bikaba ari igikorwa gikomeye cyane ingabo za leta ya Kongo ziri kwishimira ndetse kandi akaba ari igikorwa gikomeye cyane bivugwa ko rero mu by'ukuri abangabo bamaze kuba bagenda bafatirwa mu bice bitandukanye ndetse kandi bagomba kuba abagera gutya bagatangira kuryozwa ibyo bamaze kuba bagenda abakora bigiye bitandukanye birimo kugenda bivugana cyangwa se bahitana ubuzima bw'abaturage b'abasivile muri biriya bice ndetse kandi ngo bakanabasha kuba bagenda basahura ibya rubanda bakangaza abaturage mu bice bitandukanye. Ariko none hakaba hari icyikango mu by'ukuri kivuga ko haba hari imikoranire yabo n'abarwanyi ba 2023 ariko bisa naho ndetse nta sano ya hafi ihari kubera ko abarwanyi ba 2023 bagiye kumara igihe kinini cyane bataragera muri turiya duce twa za Beni, ariko nabo bisurana n'ingabo za leta ya Kongo muri biriya bice bindi bisigaye bya teritwari za Rucuro, Masisi ndetse Nyiragongo, Rubero n'ahandi bagiye bagira cyangwa se bageza ibikorwa byabo nk'uko twagiye tubigarukaho mu makuru yagiye atambuka. Kuri ubu ngubu rero ngira ngo birumvikana ko aya makuru ari amwe mu makuru navuga ko ashimishije cyane cyane ku ruhande rw'abaturage bate muri biriya bice bamaze igihe batabaza inzego z'umutekano cyangwa se ubuyobozi muri rusange bwa guverinoma ya Kongo ngo babusaba ko bwabafasha gukemura ikibazo cy'imitwe nka ADF yari imaze igihe yivugana inzirakarengane z'abaturage. Hanyuma reka mbere yuko
mu byukuri ngera ku makuru yandi akomeye ajyanye n'imirwano rero nk'uko twagiye tubigarukaho ko amakuru yacu yibanda ku mirwano ihuza ingabo za leta ndetse n'umutwe wa 23 amunyemerere mbanze mbabwire ibijyanye rero na update azijyanye no kuba nababwira yuko aya makuru araza kuza kuba yibanda mu bijyanye no kwesura na hari mu bice bya teritwari ya Masisi akibanda mu kwesura na ku bice bya teritwari ya Rucuro ndetse na Nyiragongo ariko nanone mbanze mbabwire ngo mbahaye ikaze amakuru n'ibiganiro byacu ambabwira ngo nyamuneka nimba ari ubwa mbere ugeze kuri channel yacu kintu cyambere ugomba gukora ni subscribe ugakora like ugakora share ugashyiraho comment yawe kugira ngo tugende tubana mu makuru n'ibiganiro to tugenda twategurira umunsi ku munsi hanyuma amunyemerere muri aka kanya mu gihe byose amaze kubikora amaze mbabwire ngo aya makuru tugenda tunayakomereza kuri iyi nkuru ndabasuhuje kandi ndabifuza gukomeza kugubwa neza ndetse no gukomeza kunogerwa na gahunda zitandukanye twabateguriye by'umwihariko rero izi gahunda ni iz'amakuru ndetse n'ibiganiro byiza tukugezaho ariko kandi byose bigamije kukugezaho amakuru biba biri kuvugwa biba bigezweho ukamenya uko hirya no hino muri rusange byifashe birumvikana rero turaza kwibanda mu karere k'ibiyaga bigari ariko cyane cyane by'umwihariko twibande muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo murabizi ko hari intambara ishyamiranyije umutwe wa M23 aho rero hakomeje kuvugwa byinshi ku mirongo y'urugamba by'umwihariko muri teritwari zigera muri Enye hano muri Kivu ya Majyaruguru aho rero turaje tuhibande hanyuma tukubwire muri rusange ibigezweho by'umwihariko byiriwe bivugwa uyu munsi ndetse naho amasaha ageze birimo kuvugwa ndetse n'uko urugamba ruhagaze mu bice bitandukanye aho bashobora kuba bagiye bakozanyaho bakarwana mu buryo bukomeye cyane mu gihe ahandi naho bagiye bihakabanga bakatuza ntibarwana ariko kandi turaza tunakubwira ko muri rusange gisigaye cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gikomeje guhiga ndetse kikaba gikomeje kongera ubushobozi no gukomeza kwikusanya aho intego kivuga ko ari imwe ari ukurimbura uyu mutwe wa M23 ndetse ubakawuzimya ku buryo izi ntambara zo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ziba amateka ibi byose twaje tubikubwira hanyuma tukubwire n'icyo bashingiraho byose turabiva imuzi n'imuzingo hanyuma rero reka nkubwire ko mbere yuko twandikana aya makuru tukwibutsa ko ari byiza gukora subscribe niba ari ubwa mbere tubanye kuri uyu murongo kandi turabizi ko dufite abantu benshi tubana namwe muri benshi cyane kandi turabashimira reka tukwibutse rero kugikora like cyane cyane mwe dusanzwe tubana kuri uyu murongo wa YouTube cyane kugira ngo isaha n'isaha tubonye ibiganiro nk'ibi ukore like hanyuma araba ari umusanzu ukomeye cyane nawe uraba uduhaye hanyuma natwe dukomeze dukore akazi kandi neza amakuru yabonere ku gihe nkuko nabibabwiye rero turerekeza muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho hakomeje kuvugwa urugamba rumaze imyaka ine kuva 2021 kugera 2024 imyaka ine rwose ubu tukaba turimo kutuyingayinga aho uru rugamba rwakomeje guhangayikisha abaturage bo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni ikibazo gikomeye cyane aho iyi ntambara yatangiye abantu bavuga bati irarangira mu gitondo irarangira ejo bundi ibi kandi bikaba ari n'umwe mu butumwa bwagendaga butangwa n'ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ariko iki kizere kikaza kuraza amasinde by'umwihariko ku baturage bavuye mu byabo guhera bunagana ukakomeza ugeza mu Rucuro yose ugafata ibice bya Nyiragongo kugera Kibumba hanyuma ugakomeza iyo mirambi yose werekeza Masisi ndetse ugakomeza ugenda urugamba rukaba rugeze no muri Rubero mu bice bya Miriki n'ahandi hatandukanye hanyuma rero ni urugamba rumaze kurambirana cyane cyane ko nyine nk'uko mbikubwiye rumaze imyaka ine muri rusange rubera muri Kivu mu ntara imwe ya Kivu y'Amajyaruguru gusa nyine rezilita zivamo akaba ari impfu z'abaturage ndetse no guhangayika kwabo aho miliyoni zisaga ebyiri zose bivugwa yuko zavuye mu byabo hari abaturage bavuye mu byabo kugeza ubu bari ku misozi bari ku gasi hanyuma rero reka rero tukubwire ko muri rusange tutari butinde ku mateka y'urugamba ahubwo tugiye kuza tukubwira muri rusange ibyo uyu munsi amakuru agezweho birimo kuvugwa hanyuma rero urugamba rwo rukaba rwaremesheje murabizi ko Leta z'Ubumwe za Amerika zari zifuje yuko hongerwaho iminsi igera ku 15 mu gihe cy'agahenge kugira ngo iminsi yongere hanyuma igihe cy'agahenge gikomeze hanyuma kugira ngo ibikorwa byo kwita ku baturage no kwita ku bavuye mu byabo bikomeze kugenda neza gusa ibingibi biravugwa mu gihe n'ubundi urugamba rwakomeje hanyuma reka twigarukire kuri uyu munsi rero aho urugamba rwakomeje ndetse hakaba harwaniwe mu bice bitandukanye by'umwihariko tukaba tugiye kwibanda muri Masisi uyu munsi amakisi abiri niyo batimbaguraniyeho ku buryo bukomeye cyane bararasana aho ni muri Masisi hanyuma tukaza tunakubwira ndetse ko no muri Rubero
by'umwihariko mu bice bya Kirumba naho bakaba bakomeje kurwana mu buryo butandukanye. Igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko abazalendo bakaba bahanganye bikomeye cyane n'umutwe wa M23. Anga bakaba baca amatitaniye cyane cyane ku misozi iyo muri Masisi cyane cyane mu gice cya Bweremana. Biravugwa ko rero ahangaha muri Bweremana habaye urugamba rukomeye cyane aho ingabo za yanga se abarwanyi b'inyeshyamba za M23 baturutse bari baturutse mu bice bya za Kirochi no mu bizindi nkengero, ariko kandi hakavamo abasirikare bivugwa ko bavuye mu birindiro bikomeye cyane byo muri Ndumba. Ibirindiro bikaba biri hejuru ya Sake. Aba rero bikavugwa ko bagabye ibitero bikomeye cyane cyane ku ngabo z'abazalendo ziri muri bino bice bya Bweremana. Aha rero bikavuga ko bari bashaka inzira ndetse banategurira uyu mujenerali wabo, uyu mujenerali uzwi cyane mu ntambara zahari mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko kandi akaba nazwiho kuba ari indwanyi bamwita Bodwe. Uyu Bodwe rero bikaba bivugwa yuko rwose ngo yerekeje muri kiriya gice, ariko kandi ngo icyerekezo ari ugupanwa ndetse no gukora ari ukubaka igisirikare yayobora muri ba bice cyerekeza muri Kivu ya Majyepfo. Ibi rero bikaba bituma aya makuru ngo ayarageze ku butasi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibi rero mu gihe biri mu gihe cy'agahenge bikavugwa ko ngo haba harimo kwitwikiriza aka gahenge, ariko bagamije gukomeza kwinjira muri Kivu ya Majyepfo ndetse no kuneka no kumenya amayira cyangwa se no kuyongera no kuyashaka. Murabizi ko mu minsi ibiri ishize byavuzwe yuko uyu mutwe wa M23 warashe amabombe aremereye cyane mu bice bya Minova ndetse agahitana n'abaturage akanangiza byinshi mu mitungo y'abaturage. Rero ngo bikavugwa ko byari mu rwego rwo gushakisha ndetse no kuba bayitegura yuko bashobora kubona amayira ku buryo igihe akagange kaba karangiriye mu rugamba rwa kwanzikana ndetse bakaba bakomeza berekeza muri bice bya Kivu ya Majyepfo. Ibiro byatumye abazalendo herereye muri bya bice ihagarara neza neza cyane cyane mu nkengero za Kivu ya Majyepfo, ubwo turavuga muri Karehe. Hanyuma rero ihangana n'igisirikare cya M23 by'umwihariko baturutse muri ziriya base ebyiri nakubwiye, yaba Kiruci ndetse no muri Ndumba. Hanyuma rero ngo barahangana ku buryo bukomeye cyane, aho bivugwa ko hifashishijwe imbunda nini ndetse n'imbunda ntoya. Urugamba kandi bivugwa yuko rwarangiye rwose, igisirikare cya Bazalendo kigize gutya kigakubitira mu ntege umutwe wa M23, hanyuma kigaterura kigakubita hasi umutwe wa M23 ukavuga ko rwose havuye wimyiza imoso. Navuga iti nyamara iyi operation ishobora kuba yakozwe nabi, wagende tugasubira mu birindiro hanyuma tukazongera gutegura ubundi. Ngibyo rero cyane cyane nibyo byaranze urugamba rwo muri Bweremana. Bavuga ko rwose abazalendo ngo baba barwanye ku buryo bukomeye cyane, baba bahatanye ku buryo bukomeye cyane, bityo umutwe wa M23 bakawukoma imbere. Ndetse ngo ibi bikorwa byo gukomeza kuba bakwatanye bakaba bakwinjira muri Kivu ya Majyepfo, ibi nabyo ngo bakaba babishyizeho akadomo. Ariko kandi igisigaye cy'abazalendo nyine kikaba kivuga kiti mukomeze mutwizere, mukomeze tugirire icyizere, kandi turaha kugira ngo turengere umutekano wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, turaha kugira ngo dufashe ubutegetsi bwa Félix Tshisekedi, kandi turaha kugira ngo dufashe abaturage bo muri ibi bice ndetse tuzanakomboye cyangwa se turengere cyangwa tu yese turengere abaturage, tunasubize abaturage bavuye mu byabo muri bira bice M23 yafashe. Reka tuve muri muri bice bya Masisi twerekeza Kirumba. Kirumba rero ndetse no mu nkengero za Kirumba by'umwihariko muri za Arimbogo hakaba naho hakomeje kuba isibaniro, aho igisirikare cya M23 bavuga ko gikomeje guhangana mu buryo bukomeye cyane ni igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko abazalendo gusa. Bikavugwa ko ubundi mu minsi nk'itatu ishize aba bazalendo bikoreyemo rwose bafatamo ndetse bakubita umutwe wa M23 barawuzunguza mu buryo bukomeye cyane, aho bageze nubwo barwanira muri uyu mujyi wa Kirumba. Uyu mujyi ukomeye cyane, umujyi umeze neza cyane, ni umujyi w'akataraboneka rwose. Tukavuga ko ugereranije na biriya bice bya Kivu y'Amajyaruguru ari umujyi mwiza, ari umwe mu mijyi myiza igaragara muri Kivu y'Amajyaruguru. Nyuma cyane cyane ko wenda iyi ikurikiranye imijyi ikomeye, twavuga ko wa mbere ari Goma, ari nayo kapitali, hanyuma akaza Butembo. Twavuga ko rero n'uyu mujyi wa Kirumba utoroshye, nubwo na Zawarikare naho hazamo, ariko iyi Kirumba nayo iri mu mijyi, mbese iri mu masantere akomeye cyane muri Kivu y'Amajyaruguru. Uyu mujyi rero ubarizwamo amahoteli y'akataraboneka. Ibi rero bikaba byaratumye abazalendo rwose igira gutya irangira hatanira avuga iti nyamara ntabwo dushobora gutuma uyu mujyi bawudutura namo. Hanyuma bagaba ibitero bikomeye cyane, bashora ingabo zabo muri ibi bice bya mujyi wa Kirumba. Bikaba bivugwa ko rwose banayiwinjiyemo ndetse n'amahoteli
mahoteli amwe namwe bakagabaho ibitero bagamije kumenya ahantu abarwanyi bamwe mu bayobozi b'abarwanyi ba M23 babaherereye muri ibi bice bitandukanye bya Kirumba. Nguko rero gusa uru rugamba rwa Kirumba bikavugwa ko rwaje gukomwa mu nkokora cyane cyane ko tubabwiye ko igisigaye cy'abazarenda cyo cyari imbere nubwo cyari gisapotinzwe cyane n'igisigaye cya FARDC ariko ngo rukaba rwaje gukomwa mu nkokora nuko muri ibi bice bya Kirumba umanuka ugana Butembo igisigaye cy'abazarenda nyine cyari cyazonzwe umutwa wa M23 cyageze gutya nacyo ubwacyo gihita gisubiranamo narababwiye ngo ubundi igisirikare kitahuriye hamwe ngo kibi igisigaye cya leta kuvuga ngo turitabaza abaturitabaza kenshi bigira ingaruka nabyo. Iki gisirikare cy'abazarendo rero mu gihe cya kimaze kubiza ibyuya umutwa wa zarendo wa M23 ndetse bavuga bati ibi noneho turabikika dute, biravuga ko ariko bageze gutya nabo basubiranamo abasirikare ba wa mu generali uzwi ku izina rya Kasereka Kaki Kabido. Hanyuma rero bivugwa yuko ngo baba bacamatanye n'abandi bazarendo, murabizi ko hari abazarendo benshi kuvuga ngo abazarendo nuko ari izina bafashe ngo reka barihurireho, ariko ni imitwe itandukanye inafite byinshi idahuriyeho, ni imitwe ishobora kubituruka mu moko atandukanye. Bamwe bavuga ati turarwanira ibande turarwanira ibi muza bitwa abanyaturamuzi ba mayimayi muza, abo bose baragiye bavuga ngo turi wazarendo, ari nako kandi babyuka biyambika amaranka kugeza ubu abajenerali rero muri wazarendo kaba bamaze kuba iryaguye. Ngibi rero ngo ibi bikaba byatumye rwose umutwe wa M23 ubyinira ku rukoma, uravuga uti reka mubanze mu namwe mwumvishanye no gukozanyaho cyangwa se icyo bita akroshoma, gukubana gukozanyaho, reka turwe gukozanyaho. Hanyuma rero kwabaye hagati y'abazarendo y'imitwe ibiri y'abazarendo muri ba bice byo kuva Kirumba werekeza muri Butembo, hanyuma rero ni muri Rubero Just, hanyuma rero ngo bakomozanyaho ndetse byaje gutera impfu z'abantu batanu. Umva ko twavuga ko barwanye rwose no barwanya, hanyuma ubwo abantu batanu babigenderamo, birumvikana ko ibingibi byabaye nk'ibiha imbaraga umutwe wa M23 warimo wugarijwe n'aba bazarendo, aho bashoraga bamwe bashobora guturuka abandi bagaturuka aha, ariko igihe barwanaga rero birumvikana yuko umutwe wa M23 wabyungukiyemo. Ndabizi ko muri iki giswahili cy'ahangaha tugira tuti vita vya panzi ni furaha ya kunguru cyangwa se ibyishimo byinsa, no intambara z'insanane ni ibyishimo by'ikiyoni cyangwa se ikindi cyose cyaba kizihiga. Nguko rero nguko uko byagenze hariya uko bashwanaga niko M23 yo yabyungukira amagambo ikavuga iti ni mubanze namwe mwumvishanye, hanyuma natwe tube dutunganya ibikorwa byacu ubundi natwe tubwiwe tureba ko twashangana n'igisiga cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Muri rusange rero twakubwira ko ibiri kugenda bigarukwaho muri aya masaha ni ibyo ngibyo, nubwo hari byinshi cyane cyane ku bijyanye n'uru rwa, ibyo bindi rero birumvikana nabyo tukaba tugenda dukomeza tubikubwira no muri iyi nkuru ikurikira. Reka mbasuze kandi mbifuza kugeza mu bice bitandukanye hirya no hino muri amahoro kandi ni nayo tubifuriza. Birumvikana rero turi ku wa 18 Nyakanga umwaka ni 2024, nk'ibisanzwe rero uyu akaba ari umwanya wo tuba tuje kubagezaho tukababwira uko byifashe hirya no hino, hanyuma mukamenya amakuru mukamenya uko izi yirewe ikaraga uko yarakaraga ndetse nuko yazindutse yika handeranga, tukaza kureba muri rusange yaba kubyaraye bivugwa ariko kandi nuko byazindutse bivugwa cyane cyane ko mubizi yuko hari amakuru ashyushye agezweho muri aya masaha, ariko kandi akaba ari twebwe tuje kugira ngo tuyabagezeho muri rusange, aho tuza kwibanda muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. N'ubundi turaza kugaruka kuri rwa rugamba rukomeje guhanganisha igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'umutwe wa M23. Twavuga rero ngo ni amashiraniro kandi ni urugamba rukomeye cyane, aho impande zombi zikomeje kurwana mu gihe bigaragara ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zo zirimo gutangaza ko rwose zifuje ko aka gahenge katanzwe cyangwa se kasabwe kakongerwaho indi minsi hanyuma kakaba proronje. Ni mu gihe rero n'ubundi nakasanzwe karatangajwe kari gateganijwe ko kazasoza minsi 14 kuva gatangiye, n'ubundi intambara zakomeje kugacamo ndetse ibibazo bigakomeza kuvuka, aho umutwe wa M23 utahwemye kurwana n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko kandi cyane cyane ahenshi bakaba bararwanye n'umutwe wa wazarendo cyangwa se n'igisirikare cy'abazarendo. Ibyo rero muri rusange tukaba tugiye kugaruka tukwibwirira uko urugamba rwazindutse ndetse n'uko byifashe hirya no hino hano mu bice bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, hanyuma ibindi byose tukagenda tu cyane cyane ibijyanye na diplomasi tukaza kugenda tubikomerezaho mu makuru yacu ataha.
munyemerere rero tuze twanzikana aya makuru ariko maze mwibutse ko ari byiza gukora subscribe ugakora na like kugira ngo tujye tubana kenshi gashoboka mu biganiro nk'ibi ngibi ndetse n'amakuru tugenda tugutegurira. Hanyuma rero reka nkubwire ko muri rusange uru rugamba rwo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rukomeje kuba agaterera nzamba, rukomeje kuba urugamba rubi cyane, rukomeje kuba urugamba ruhitana benshi, urugamba ruhitana benshi mu baturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni mu gihe mu misozi itandukanye cyane cyane muri teritwari ya Masisi harimo kuvugwa iyi intambara, ariko kandi ukongeraho na Rubero nabo akaba arimo kuvugwa ibibazo byo gushyamirana na gukomeye cyane hagati y'igisika cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'umutwe wa M23. Gusa bikaba birimo kuvugwa ko ku ruhande rwa FARDC aba ari kugaragara cyane ku mirongo y'urugamba ari abazalendo, ariko kandi bikavugwa ko n'igisika cya FARDC kiri kuba kiri hafi cyane cyane mu gukora gusupportinga gikoresheje ibibunda bya rutura, gikoresheje intwaro zirasira kure, hanyuma bakarasa mu birindiro bya M23 ku buryo bukomeye cyane. Hanyuma rero reka nkubwire ko mu bice bitandukanye, reka duhere Imasisi. Imasisi rero bakaba barimo kurwanira mu bice bitandukanye, ariko cyane cyane tukaza tureba muri ibi bice biherereye mu Bizabweremana. Bizabweremana aho umutwe wa M23 urimo kurwana ugerageza gushaka uburyo wagenda wegera ibice bya Kivu y'Amajyepfo cyangwa se muri ya teritwari ya Karehe. Ni mu gihe igisirikare cy'abazalendo nacyo gikomeje gutsimbarara ndetse no gukomeza kurwana, ariko kandi kikavuga ko kigomba kwihaniza kigakubita umutwe wa M23 mu buryo bukomeye cyane, ndetse bakavuga ko isaha n'isaha biteguye kuba babasubiza inyuma. Ni intambara zavuzwe rero ejo byavugaga ko bari kurwanira ahitwa Kahira, ariko kandi bivuga yuko umutwe wa abazalendo bikubita ku gatuza, bivuga imyatoko babashije kurasa bikomeye cyane abasirikare baba M23. Nyuma rero abaturage bo bagahita bahunga bava mu byabo muri biriya bice. Ibi rero bikaba bivuga yuko nyuma yaho ngaho intambara zazindukiye mu buryo bukomeye cyane ahitwa Muheto nayo ikaba yaragiye iraswamo mu buryo bworoheje, ariko urugamba rukomeye cyane rwari rushyamiranije igisika cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'abazalendo. Imbere hari abazalendo bakaba bahanganye cyane mu buryo bukomeye n'umutwe wa M23. Ni muri ibi bice rero byahitwa Muheto aho barimo kurwanira mu buryo bukomeye cyane, aho barimo gukoreshwa ibibunda bya rutura, aho harimo gukoreshwa amasasu yoroheje, imbunda zoroheje. Ibi byose rero bikaba bigamije kugira ngo barebe yuko muri rusange M23 ku ruhande rwayo irashaka kongera kwisubiza ikuzo ndetse no kwiyambura ikimwaro yagize ku munsi w'ejo ubwo yarasirwaga ahitwa Bigogwe. Hanyuma rero nayo ikavuga iti ahitwa Muheto rwose turabarasa tubakunkumure. Hanyuma rero abazalendo nabo baravuga bati ibice byose turabizi kandi ni iwacu, turahakikuza kandi turwane mu buryo bukomeye cyane. Guhera isaha 10:30 ejo intambara yaratangiye saa 10 n'imwe n'iminota 10, ariko guhera isaha 10:30 urugamba rukaba rwahinanye, ndetse igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gishyigikiye abazalendo bakaba bari batangiye gucamatana n'umutwe wa M23 muri urwo rukerera. Hanyuma rero urugamba rurakomeza ndetse ruza guhagarara mu masaha y'isaa 2 uho gakeye, ariko muri aya masaha y'isaa 4 urugamba rukaba noneho ruhinanye ku buryo harimo kuraswa amabombe ateye ubwoba, imvura y'amabombe ateye ubwoba. Ngaha rero harimo gukoreshwa isuzuma nk'uko ejo twari twanabigarutseho, zimwe mu ntwaro nshyashya zaje muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo zikaba zaraje ziguzwe mu bihugu bitandukanye. Muri iki gihe cy'agahengerero bikaba bigaragara ko zirimo kugenda zizanwa ku rugamba, hanyuma zigakoreshwa mu rwego rumeze nko kweseya no kureba ko zizatanga umusaruro no kureba ibirometero zishobora kurasaho, cyane cyane ko biba byanditswe kuri ku bijyanye n'inyandiko zigaragaza icyo inyandiko z'inganda ziba zarazikoze zivuga ziti izi mbunda zishobora kurasa hanaha. Ariko kandi zikigera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyine zikaba zaraje muri iyi misozi by'umwihariko mu rasa zuba Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo kugira ngo zikoreshweho ese cyangwa se zikorerweho igerageza, akaba ari byo abantu bari kubona ko ari byo birimo gukorwa, cyane cyane ko mu bihe abantu bavuga ko hari mu bihe by'agahenge izi ntwaro zo zikaba zirimo gukorerwa igerageza. Aho ku munsi w'ejo hadashishijwe ibibunda rutura, kugeza ubu M23 nayo itari yasobanukirwa ibyo ari byo, cyane cyane ko amabombe yaturukaga iyo bashobora kutumva cyangwa se iyo bashobora kudaturuka gusa bakumva
imibande irimo guhorera bakumva ibintu bituruka kure gashoboka aho badashobora nabo bwa kuvuga ngo aha turi buharase hanyuma bakajya kubona gusa bakabona bari birisenuye bakabona imisozi iratumbagiye bakabona ibirindiro byarimo niba babitagitinze bakabona biratumutse rwose bakabona ibiti birirenza amabuye arirenza ngibi rero ibitwara urutura birimo kugenda bigeragezwa bikoreshwa muri aka gahenge muri urugamba ruto ruto rusa no kugenda bashondana bashondana ariko mu rusange ku Rwanda rwa FRDC habakoreza abawazarendo imbere bakagwa ati mugende mu Rwanda hanyuma ikintu kitwa FRDC ndetse n'abarundi bakagenda bakakugira kuri ibi bikoresho bishyashya byavuye muri za Turkiya amashara akomeye cyane n'ibibunda bya rutura hanyuma bakavuga bati reka tubikoreshe turebe rwose uburebure bishobora kurasaho ibi rero bikaba bigaragaza ko urugamba nyamuneka mu minsi iri imbere hategejwe urugamba rukomeye cyane urugamba rushobora kuzagira uzaba rwero yabwa noneho turi kurwana iby'agahenge kavuyemo bigaragara ko ibi bitwaro bya rutura byaguzwe bishobora kuzajya byifashishwa ariko kandi abantu bakanagira n'amakenga no kwibaza ngo ese nawuzi iyo birimo kurasira kuko birarasira mu misozi kure yaba muri za Kivu ya majyepfo ariko kandi ngo ibindi bikaba biteretse muri Walikale Walikale akaba ari ahantu kure cyane kure cyane ariko hani naka ni territoire hahana imbibi na Masisi ariko tubuze ko Repubulika Demokarasi ya Kongo murabizi uturere ukuntu tuba tungana nemu na iyi Walikale akaba ari akarere ka mbere kanini muri Kivu ya Majyaruguru aka karere rero ka Walikale ngo kamwe kakaba katerekwamo ikaratetswemo ibibunda rwose birimo kugenda bikorerwa ese hanyuma rwose abahungu bakitaguma bagahagarara muri ibi bice bya Walikale muri itetwari ya Walikale hanyuma bakagira gutya bakarekura za muzinga bakarekura amabomba aremereye cyane hanyuma bakayohereza muri ibi bice bya Masisi ku nkengero za Kivu y'Amajyepfo. Ibi rero bikaba rwose birimo gukora ibara bikaba birimo gukoreshwa ariko ku ruhande rwa FRDC ndetse n'abazarendo bakavuga bati ngo uyu muti twarawuvuguse ngo uyu muti rero ngibi byo tubateganirije. Ibi rero bikaza bigahuzwa cyane cyane n'ibyagiye bitangazwa n'abayobozi bavuye Kinshasa byo harimo General Cyarigonza Jacques yakaba ari umuyobozi w'ingirije y'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho yavuze ati turi gukora ibishoboka byose kandi abasirikare turabwiye ngo mugire morale ntimucike intege kubera ko isaha rwose iri hafi kugera igihe kiri hafi kugera hanyuma tukabereka uko ibyo leta imaze iminsi yicayeho ndetse rwose biri mu nzira biri mu nzira M23 nayo tukayiha ibyayo M23 tukayigerera mu kebo ya imaze iminsi itugereramo hanyuma ubundi tukabasebya ku manywa y'ihangu barasa mu buryo bukomeye cyane hanyuma ubundi tukabatsinda kandi dufite ikizere yuko tuzabatsinda bidasubirwaho ibi byose rero n'izi morale ziri kugenda zitangwa mu gisirikare n'aya magambo asa nazimije ariko agaragaza ko hari ikitegurwa uko byagenda rwose ubona ko igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo cyane cyane n'ubutegetsi bafite morale cyangwa se bagaragaza bafite courage bigaragara ko bishobora kuba hari icyo bokeje cyane cyane gishingiye no kuri ubu bushobozi bongereye bashuye amafaranga menshi cyane muntu wanjye ni mu cyumweru gishize bitwara akaba aribwo byageze muri Repubulika Demokarasi ya Kongo bitwara bibabwiye aho byavuzwe ko naka yabo kabyo aho rwose niyo babigabanya amateritwari ngira ngo na teritwari yagenda ibona buri gitwaro kwacyo hanyuma rero nakubwira ko ibi bitwaro byaje by'umwariko byaje bigenewe M23 akaba ari imari yaguriwe M23 ibitwaro bigera ku 185 by'amashara by'ibiburende by'imitamenwa rwose ngo bateraho bombe igasimbuka ikitaratsa ahubwo ikaba yasubira kuwiteye bigera ku 185 kabuhariwe mu kurwana rero bikaba byarakorewe mu gihugu cya Turkiya igihugu cya Turkiya nacyo kizwiho kuba mu gace kabamo intambara kizwiho kuba mu gace kabamo intambara kabamo amakimbirane kabamo amatiku yo kwicana no kuhozanya ku nkeke aka karere rero Turkiya iherereyemo birumvikana yuko kuba muri ibyo byose bituma ari igihugu cyazamutse mu bijyanye n'ikoranabuhanga no gukora intwaro Turkiya ntuyirebe mu bihugu byoroshye ni igihugu gikomeye cyane ni kimwe mu bihugu bifite bya bitwaro bya rutura bikomeye cyane bikirera akaba ari cyo cyageze gutya gihabwa isoko ryo gukora izi ntwaro zigezweho zahawe Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuko yaba kama miliyari n'amamiliyari y'amadolari Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yabahaye kuri iri soko nyuma y'izi ngizi ntabwo bashizwe rero murabizi ko twanabinyuzemo hanyuma barasimbutse baragenda bagera muri Bulgaria muri Bulgaria naho baragiye bakuzanira amaburende cyangwa amashaka agera kuri 30 akoresha ikoranabuhanga ngo ni amaburende rero
ushobora kohereza rwose ukayita umutigendo ukora akazi atari ngombwa yuko uyitwaye, hanyuma yo rwose ngo ikaba yakoreshwa amaterekomande cyangwa uburyo bw'ikoranabuhanga, hanyuma iyi burende yengera yende kitakuma mu misozi, kitakuma mu mibande, kitakuma mu bishanga, hanyuma ikazengereza abo muhanganye. Izi burende rero ngo zikaba ziri mu rwego rw'amadroni n'ibindi bikoresho bishobora koherezwa atari ngombwa yuko hari ubiherekeje. Izi burende rero ngo ziteye ubwoba zo muri Bulgaria rwose, izi nazo zikaba bavuga yuko hari zishobora gusagurirwa cyangwa se hari zishobora kuza muri Kivu y'Amajyaruguru kufasha by'umwihariko kugira ngo babashe guhangana n'uyu mutwe wa M23 ukomeje kuba akasa mutwe, ukomeje kuba mbisamaharure, ukomeje kuba umutwe ukomeye cyane, ukomeje kuzengereza igisirikare cya FARDC. Ibi byose rero biragenda bishyirwa hamwe bigahuzwa n'aya makuru agenda atangazwa n'ubuyobozi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bikagaragaza ko aka karere kagiye kubamo isibaniro. Reka tuvuge aka karere cyane cyane ariko twivugira Masisi, teritwari ya Masisi, Nyiragongo na Rucuru ndetse na Rubero, ubwo turavuga akarere hakurya aho ngaho, kubera ko ibijyanye n'akarere byo ibyo bindi biza ari izindi nkuru cyane cyane tuza akarere mu buryo bwaguye tuva mu gihugu twerekeza mu kindi. Reka rero twe turavuga aka karere ko tuturere dutatu twa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo turimo kuberamo intambara, ariko ubwo na Rubero yajemo twavuga ko ari uturere tune. Nguko rero ibirimo kuvugwa muri rusange, hanyuma izi ntwaro rero ziri gukorerwa isuzuma rwose ngo zikaba zirimo kuba ikibazo gikomeye cyane ku mutwe wa M23, aho zirimo kuza zigasanza, zikeyura, zikarimbura, zigatimbura, hanyuma ubundi induru zikavuga. Ibi rero bikaba birimo rwose ngo akaba ari ikimenyetso cyangwa se ari nka butumwa bukomeye cyane bari guha uyu mutwe wa M23 mu rwego rwo kuwutegura cyangwa se ngo bawumenyereze, bavuge bati ngaho nimwitegure ndetse munamenye uburyo mugomba kujya muhunga aya mabombe n'ubu buryo tugiye kuzana bushyashya bwo kubarasa mu buryo budasanzwe, hanyuma natwe rero turahari. Ubwo rero niyo mpamvu muri rusange muri za ntambara cyane cyane muri bice twababwiye za Kahindo n'ahandi barimo bakoresha ubu buryo na Muheto, barimo bakoresha ubu buryo bwo gukangisha cyangwa se bwo kuzana wazarendo igasa n'ikangamo, igasa n'irwanaho bya hato na hato na M23, ariko nyuma yo gutangiza ibitero byo hasi byanze ibitero bya face to face, hanyuma bagahita bakoresha bya bibunda bikaririmba, bigatogota, bikikoza mu bicu, bikaza bikarimbura, hanyuma ubwo muri rusange mu kanya gato bakavuga bati bigenze bite, bagasanga imisozi yabaye intabire. Ngibyo rero biri muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ariko aho tugenda tunagaragana ku musozo, nkagenda mvuga yuko muri rusange ngo uguhima tiretse ubundi ngo agusurira muryamanye. Muri rusange ibi bibunda biraza bikarimbura, bikamenagura, bikica abaturage, bikica abo bigica bose ni n'abaturage, birumvikana yaba abaye M23, yaba abakongo, yaba M23 abo irasaba FARDC n'abazarendo, yaba abo FARDC irasaba aba M23, abo bose bakaba ari abanyekongo muri rusange, akaba ari bya bindi byo kuvuga ngo usenyurwe umutiza umuhoro. Ubwo rero abari kubibagurisha n'abari kubibaha twavuga ko twagenda twanzura tuvuga ko muri rusange bari gusa n'ababatiza umuhoro, ariko kandi bo bakanabigiriramo inyungu kuko barimo kubafasha kwinjiza agafaranga gatubutse, cyane cyane ko yaba Repubulika Demokarasi ya Kongo iri kujya ku isoko ikagura, ariko na M23 ntiri gusigara, nayo iri kugenda ikagura. Ngibyo rero nguko ngayo bakazana ibi biyicira cyangwa se ibibayingura. Reka tugende rero tukomeza n'aya makuru cyane cyane noneho twinjira mu bindi byagiye bivugwa mu bijyanye n'uru rugamba no mu tundi duce no mu zindi kona ntagiye ngarukaho cyane muri iyi nkuru, ariko kandi ntabwo twabibahisha kandi ntabwo twabura kubibabwira, kandi aya makuru nayo twayakusanije, niyo mpamvu nayo tugiye kuyakomeza tuyumva muri iyi nkuru ikurikira. Reka nongere mbasuhuze kandi mbifurize gukomeza kugubwa neza ndetse no kugira ibyiza byose mwifuza. Reka nizere ko muri amahoro mu bice bitandukanye muherereyemo, ushobora kuba uri mu bice byo muri akarere k'ibiyaga bigari cyangwa se uri hakurya yako. Reka mwese ibyiza byo kumva amakuru meza yo kumva amakuru tuba twabateguriye, hanyuma natwe rero tukabashimira ko mubana natwe mu makuru nk'aya. Hanyuma rero amakuru nk'aya murabizi ko amakuru y'aya masaha aba aririshe cyangwa se ari amakuru arimo byinshi, n'amakuru arimo byinshi cyane cyane ko twagiye tubabwira amakuru guhera mu gitondo kugera yaba mu gitondo kugasusurwa ku gicamunsi ku mugoroba, hanyuma tukaza muri aya makuru niho tuza tubabwira noneho byinshi ndetse na samare cyangwa se inshamake y'ibyo byose tuba twanyuzemo. Ariko kandi aya makuru nayo tugezwagezaho rezilita, tubaha rezilita y'ibyavuye by'umwihariko mu rugamba cyane cyane mu ntambara yabera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo,
murabizi ko akenshi turugamba turugarukaho nta makuru yacu ashobora gutambuka tutarugarutseho. Aya makuru rero asoza kenshi nibwo tugeraho tukababwira tuti nguko uko byifashe ngiwe kuko umunsi wiriwe dorishyano ryaguye twakomeje kubabwira ko barwanye, ariko noneho aya masaha amasoko y'amakuru yacu tuyasaba gutera ibitoroshi biremereye cyane, bagatera ibitoroshi imisozi iba yiriwe irwanirwamo, bagatera ibitoroshi hirya no hino mu nguni zitandukanye imbunda ziriwe zivugiramo, bakagerageza kwegera kugira ngo tumenye ngo izi ndwano zisoje zite, ni ibiki bivuyemo birangiye aba basunitse aba birangiye aba babuze ibi birangiye aba babuze ibi ngibi. Ngaya makuru rero ngiyi saha ya makuru nziza cyane yo kukugezaho icyo cyegeranyo muri rusange ukamenya noneho ku munsi wose wiriwe, by'umwihariko ubwo turavuga ku makuru ajyanye n'urugamba rwo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kandi murabizi ko tujya no mu zindi nguni tukakugezaho n'andi makuru atandukanye, ariko reka none tubanze tukubwire ko tugiye kubanza kwibanda kuri uru rugamba, hanyuma tukakubwira muri rusange tukakubwira imuzi n'imuzingo ibigezweho. Nakubwira ko ari ibikomeye cyane, harimo kuvugwa impfu zikomeye cyane zabereye mu rugamba cyane cyane ku gasozi kahitwa Katovu. Katovu rero tukaza kuhagaruka muri rusange aho ibintu byakomeje kuba nabi cyane. Abari abazi Katovu rero namwe reka tubabwire ngo mukomere cyane by'umwihariko abahari, reka tubihanganishe kuko ni ishyano ryaguye habereye urugamba rubi cyane aha Katovu. Tubibutse ko iyi Katovu ubundi iri muri sheferi ya Bashar, ni muri sheferi ya Bashari, akaba ari muri teritwari ya Masisi muri rusange. Reka tuze rero turebe hano Katovu ishyano ryahabereye cyane cyane ko habaye urugamba ruremereye cyane, ndetse bivugwa yuko rwarangiye ruvunye umugongo cyangwa ruciye inkokora umutwe wa M23. Bivugwa yuko ari nayo yari yanadutangije cyane cyane ko ibice byagiye birwanirwamo hagamijwe kwigarurira bimwe mu bice bifitwe n'abitwa Wazalendo, ariko kandi usanga bafatanije n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Rero nyuma yo gutangira urugamba bakavuga ko bayisubiranye inyuma, ndetse bikaza kuba ishyano aho bivuga yuko rwaguyemo abantu benshi, ndetse imisozi ikaba yagiye igaragara irimo bamwe imwe mu mirambo y'abasirikare bagiye bayigwamo muri rusange. Ibyo byose rero turaza tubive imuzi n'umuzingo, hanyuma nibidukundira amasaha akatwemerera turajya no mu zindi nguni zitandukanye. Ubwo iyo tuvuze inguni z'uru rugamba, ubwo tuvuga muri ubwo tubifata tubihuze na Max y'urugamba, ubwo tuvuga Nyiragongo, tukavuga Rucuru, tukavuga Rubero nayo yajemo, hanyuma tukazana aha Masisi. Rero reka rero tudatinze tuze twinjira muri aya makuru, ariko mbere yuko tuyinjiramo reka nkwibutse ko akantu k'ingenzi nuko ukwiye gukora subscribe niba utarayikora, ariko kandi niba warayikoze turabigushimira, kora na like kugira ngo tujye tubana mu biganiro nkiba, ariko kandi ushobora no gusharinga wanabisharinga, hanyuma amakuru akajya agera kuri benshi kandi akabagereraho ku gihe. Hanyuma rero reka twanzike n'aya makuru nkubwire ko ntabwo ndi kujye kure cyane, ahubwo reka mpere hano ahantu hitwa Katovu, hanyuma ndahera muri groupement ya Bashari iyi ana noti grupo masheferi ya Bashari, hanyuma rero nkubwire ko ibintu byabaye bibi cyane habayo kurwana gukomeye cyane ni ku itariki ya 17 July cyangwa se Nyakanga, aho intambara zahuje guhera mu gitondo cya kare mu rukerera rwa kare cyane, aho intambara zakomeje guhuza umutwe wa M23 ndetse na Wazalendo ariko bashyigikiwe cyane cyangwa se bafashwe mu mugongo n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, niba atariyo ifashe mu mugongo igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ariko uyu munsi twavuga ko birenze rise kubera ko ku rugamba harimo kwigaragaza aho Wazalendo, noneho wenda FRDC kaza ibakinga bitewe no kuba muziko hariho kagahenge kemeranijweho cyane cyane ku ruhande rwa Repubulika ya Kongo, bikaba bireba cyane cyane igisigaye cya FRDC. Hanyuma mu gihe Wazalendo bo akenshi ushobora gusanga bavuga bati ibyo ntibitana tureba twebwe turirwanira turi imitwe imeze gutya na gutya nguko. Hanyuma rero muri izi ntambara zimaze iminsi ziba urasanga M23 uri gukocorana cyane na Wazalendo, ariko kandi bakaba bakinzwe ku buryo bukomeye cyane n'igisirikare cya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Nje Katovu rero, Katovu nari nkumaze kukubwira ko ari muri sheferi mu butware, ni mu butware bwa Bashari, hanyuma kandi ikaba iroketinze cyangwa se ari lokalite iherereye iri muri lokalite yitwa Burungu. Muri Burungu abantu ba Burungu reka tubasuhuze cyane, nubwo tuzi ko bitoroshye ariko reka tubabwire ngo mukomere cyane, kandi n'abashobora kuba baturuka muri Burungu bari mu bindi bice namwe reka tubabwire ngo nimukomere ariko kandi musengere bene wanyu bari muri ibi bice. Reka nkubwire ko urugamba rurimo guca icyuma rugaca icyatsi rugaca igiti muri ibi bice bya Burungu, by'umwihariko muri aka gace kitwa muri village ya Katovu ya mu
raja z'umutugo w'umudugudu umudugudu bari mutoyeranije n'ibice bya Repubulika y'u Rwanda ko nk'uburyo biba bingana n'ahantu hani nabari hani nari kugoreka tuvuge reka dukoreshe mu cyaro cya viraje se dukoreshe cyaro twa tubyishye ariko reka tuvuge mu gace ka Katovu ndetse na Kibungu n'ahantu habiri ni Katovu ndetse na Kibungu na Kibugu na Kibugu aho mbe akababere urugamba rukomeye cyane hanyuma rero urugamba bivuga yuko wanganishije umutwe nyine wa M23 n'isigacya wa Zarendo ariko birangira igisigacya wa Zarendo kibashije kubera ihwa mu kirenge umutwe wa M23 ngo nitubwi ihwa mu kirenge ntago biraba biremereye ahubwo byabaye nk'i kakagufwa kwifi bakita ngo iki ni nakoreka tukagereranye ni igufwa ryihwa se igufwa igufwa ryifi byafashe mu muhogo wa M23 wa muri rusange ibi rero bikaba bivugwa yuko byabaye ibintu bikomeye cyane hanyuma bakabazironda igisigaye cy'abazaronda kikaziironda M23 kikayizengereza mu buryo bukomeye cyane bakarwana guhera mu gitondo bakarwana kugeza kuri uyu mugoroba aho noneho intambara yoroheye biza kugaragara ko umutwe wa M23 wirukanwe mu gace ka Katovu hanyuma bakababwira bati aha hantu ni muhave hanyuma ni mwigireyo mutongera no kuharunguruka hari ibindi bice byinshi twabwiye bagiye barwaniramo ariko cyane reka twibande hano kubera ko ariho wenda tubaje kugenda tubona amaresita atandukanye ahava aha rero biravuga yuko muri rusange aha muri Kibugu ndetse na Katovu hamaze kugenda hagaragara bamwe mu basirikare ba M23 bagiye bagwa mu misozi cyane cyane kuri uyu musozi kuri uyu musozi wa Katovu hanyuma akaba ari ahantu hadatuwe cyane ariko hejuru y'umusozi muri rusange mu mpinga y'umusozi hakaba hari amazu amwe namwe bigaragara ko ari nkaho ari nk'umuryango nk'imiryango ihatuye ariko mu bikombe bya Katovu by'uyu musozi muri rusange hakaba ari amashyamba ndetse n'imirima isanzwe rero niba abaye imisibaniro ndetse barwaniramo mu buryo bukomeye cyane hanyuma rero igisigaye cy'abazana ndo kigira gutya yikubitira mwivi umutwa wa M23 wabwaga bati tugomba kubasubiza inyuma ni ihame tugomba kubasubiza inyuma hanyuma rero rwabaye urugamba rwabayemo kuba M23 nayo yakomeje kwihagararaho mu buryo bukomeye cyane ariko nk'uko twagiye tubibabwiraho mu makuru yacu atambuka nako amakuru yacu aheruka hakaba hagiye hifashishwa imbaraga zikomeye cyane ndetse zirimo n'imbaraga z'igisiga cya FRDC zagiye ziza gufasha igisiga cy'abazarendo hanyuma bakavuga bati reka tubafashe gukubita umutwa wa M23 hanyuma rero birangira bivugwa yuko umutwaye muventura uhatakarije bamwe mu basirikare bamwe mu ndwanyi zawo ni intambara rero zatangiye around 5 AM cyangwa se ubwo ni mu masaha isa 11 z'igitondo hanyuma masaha z'igitondo hanyuma urugamba rukakomeza ku manywa ariko kandi ari no ku rugenda rukomeza ku mugoroba hanyuma ku mugoroba rero rukaba ruje gutuza ariko nyine bisoza bigaragaye ko hari rwabaye urugamba rw'injyana muntu rwabaye urugamba rwatwaye ubuzima bwa benshi mu barwanyi mutwa M23 ariko kandi n'abazarendo nabo bakaba bagiye bahatakariza muri rusange uyu musozi ukaba uri kurangwaho na bamwe rwose na bamwe mu barwanyi bagiye bahasiga ubuzima yaba ku ruhande rwa M23 ndetse n'uruhande rw'abazarendo bose bakaba batikaguranye ndetse bahigana ubutwari ariko kandi bisoza buri ruhande rusize ubuzima kuri uriya musozi hanyuma rero reka tukubwire ko ahitwa muri Mwumba umutwe wa M23 wagaragaye uzenguruka muri icyo gice cya Mwumba ariko kandi uza kugwa ku bantu bitwa VDP VDP ngo akaba ari People's Defense Volunteers cyangwa se ni aba volontaire cyangwa se abakorana bushake b'abazarendo just n'abazarendo hanyuma rero uyu mutwe wa M23 igihe wakontrolaga muri iki gice cyahitwa Mwumba ukaba waje guhita ukubitana na none muri icyo gitondo muri iki gitondo cyo kuwa 17 na none muri uru ruhande rwaba ukubitanye n'aba volontaire cyangwa ikigisiga cy'abazarendo cyitwa VDP aha naho rukaba rwahise rwambikana birumvikana ko rero uyu mutwe wa M23 wahise ukubitana no kurwana mu mpande zitandukanye no kurwana mu mfuruka zirenze imwe bityo bituma urugamba rurushaho gukomera ndetse rurushaho no kwigora mu buryo bukomeye cyane hanyuma rero bikaba bivugwa yuko igisiga cya Repubulika y'u Rwanda ya Kongo by'umwihariko kuko kikaba ari n'ijwi rya Wazarendo bakaba barimo bikomanga ku gatuza ndetse banavuga ko rwose aha bahakuye insinzi ikomeye cyane ko ngo bagiye bakarasa
kuri pozisiyo zari zari M23 ngo niyo yagiye irasa bwa mbere yatangiye ku urugamba irasa kuri pozisiyo zari zo kipwa inzwe na na Wazalendo hanyuma rero ngo nk'igisubizo bakaba babakubise ikinyafu akaba ariyo terime bakoresheje akaba ariyo baterime bakoresheje bakavuga bati mukubitura rero tukaba twabatsubiye ikinyafu kugira ngo babone yuko tutari agafuki imvugwa rimwe ngibyo rero ibi no kugenda wigarukaho muri rusange muri kuri urugamba rwahuje wa Zalendo ndetse n'umutwe wa M23 by'umwihariko muri ibi bice bya Katovu muri Katovu hanyuma bikaba byabaye ibintu bibi cyane nkuko tumaze kubibabwira tukaba tubabwiye Katovu tukababwira mu bindi bice bihakikije by'umwihariko byose bice bikaba biherereye muri Masisi muri grupoma ya Bashari urugamba rero rukaba rusoje tuvuge ko rusoje wende ejo barongera igihe barumva bagifite uburyo bwo kurwana ndetse bumva ko yaba bakubiswe ndetse n'abakubise bumva ko bakiri ngombwa abashobora kuba banesheje uyu mugoroba bashobora kuzinduka bavuga bati reka dukurikirane ba bantu ariko n'abashobora kuba batakaje cyangwa bavuga bati nitwe dukubiswe bashobora kuzinduka bavuga bati bakubita agatukiko kandi bavuga bati reka tuzinduke tugende tujye kongera tujye kwihorera twoge kwereka bariya abantu ko tutari agafuka imvugo rimwe ngibyo rero gusa muri rusange isura y'uyu mugoroba akari uko isoje hanyuma bisoza aka gasozi keza cyane ubundi akagaragara ari imisozi myiza cyane hariya ariko bisoza yambaye imibiri ya bamwe mu barimo kurwana mu bahanganye hariya birumvikana harwaniwe nyine nta kindi ni ikiba kiri buvemo ni urupfu kandi n'abarwana bose barabizi bararwana babizi weguye imbunda wese ababizi utangije urugamba yaba urutangije yaba urutangijweho bose binjira mu rugamba babizi yuko umusaruro uri buvemo uko bigenda kose ari urupfu nubwo baba batazi ngo ninde uri busigareyo ariko babizi ko umusaruro uri buvemo uko byagenda kose ari urupfu ngurwa rero barusaruye hano mu bice bya Katovu akaba ari uko urugamba rwa hariya rusoje kuri uyu munsi ubwo tukaba dutegereje ko muri iki gitondo bashobora kongera kuzinduka bakozanyaho reka rero tugenda twikomeza n'amakuru yacu tukubwire ko uyu bamwitariye tuna General Cyarigonza Nduru Jacques Deputy Chief of Staff of the FRDC akaba ari in charge of operations and intelligence uyu rero akaba ari umugabo ukomeye cyane muri Republika ya Demokarasi ya Kongo n'umugabo wa kabiri muri ku butegetsi mu butegetsi bw'igisirikare cya Republika ya Demokarasi ya Kongo yungirije umugaba mukuru w'ingabo ubwo urumva ko nawe ari umugaba w'ingabo hanyuma rero akaba anashinzwe ibikorwa bya gisirikare ndetse n'ibijyanye n'iperereza uyu mugabo rero akaba yagiriye uruzinduko muri teritwari ya Rubero ahangaha muri Rubero rero akaba ari muri province ya Kivu y'Amajyepfo hanyuma rero akaba yasuye ibikorwa bitandukanye akaba yasuye ingabo ziri on front line ubwo birumva kana mubasuwe harimo wa mugabo witwa chi nani not chiri umwami wiba mwita chiko chitamwe yari akaba ari umuyobozi w'ibikorwa bya gisirikare yari akaba ari umuyobozi w'urugamba muri Kivu ya Majyaruguru so akaba yabasuye rero mu byo yababwiye akaba yababwiye ko aje kubakomeza ndetse no gutera morale igisirikare abibutsa ko byanga bino gabaga tugomba kurwanda batizigamye kugira ngo bakomeze gutera intambwe muri uru rugamba ndetse no kugerageza kureba ko bazarwana kandi bakagira gute bakagera ku nsinzi bagatsinda bikarangira rwose bashwishwurije umutwe wa M23 n'abandi bita abanzi nabo bita babateye bose bavuga bati tugomba kubagerera mukebo nk'uko batugereyemo tugomba kubatsinda bipfa bipfushe ngo rero akaba ari mu ruzinduko rero muri Kivu ya Majyaruguru ari kugenda asura ibikorwa bya gisirikare ari kugenda asura ibikorwa by'urugamba areba ibyo bakeneye areba abafite imiti areba abafite ibyo kurya areba bya bibazo byose byakomeje kugenda bivugwa mu gisirikare cya Republika ya Demokarasi ya Kongo bamwe bavugaga ko barwana n'inzara ngira ngo barabibonye no mu nkiko aba bavuga ati nge niba amaze gatanu ntarya nta kuntu nari kwiyahura mu masasu ahubwo nakamba kambye ndeba inyuma nihungira ngibyo rero biri kugenda bivugwa muri kandi mbaza ya Kongo uyu mugabo rero akaba yabwiye ko ubutegetsi rwose buhari kandi abaha icyo bita encouragement abaha icyo bita encouragement arababwira ati uko byagenda kose mumenye yuko muri kurwana kandi mwirwanirira kandi intego ni iki ni uko byagenda kose nuko mugomba kurwanira kuri ubu butegetsi hanyuma kandi mugomba kurangira mugize mute mutsinze uru rugamba mukamenya ko muri kurwanira ubutaka bwanyu kandi ijambo rya nyuma rigomba kuzaba insinzi ngibyo rero ibyo yagiye agarukaho mu rugendo yagiriye muri Kivu ya Majyaruguru ndetse n'ubu akaba agikomeza gusura ibikorwa bitandukanye
cyane cyane ko muri regio hari yabaye intambara ya Muventura, ariko kandi bikavuga ko hanitawe cyane cyane no kureba ibikorwa byo muri Ituri, cyane cyane ko ari akarere uyu mugabo nawe yabayemo cyane Charigonza, nawe akabazwi muri za ntambara za kera muzi za ntambara za ariko ba CNDP-ura na bankunda ntibabanye, barabanye nibyo rwose barabanye muri batarakora icyo bita mixage. Donc nyuma y'intambara zaberaga muri Sazwa wa Republika ya Demokarasi ya Kongo, n'uyu Charigonza yarazirimo. Ariko nyuma yo gukora ibyitwa mixage bituma bamwe na bamwe baguma mu gisirikare cya leta, ariko abandi bavamo baravuga bati wapi turabona bidacamo, hanyuma bavamo bashinga indi mitwe harimo ndetse n'uyu wa M23. Nguko rero uyu mugabo Charigonza rero umugabo ukomeye muri Republika hari demokrasi ya Kongo, akaba yaje guterekanya abagabo gisigaye cya Repubulika ya Demokrasi ya Kongo kiri mu rasazuba bwa Repubulika ya Demokrasi ya Kongo, aravuga ati ni mu Rwanda kandi mukomeza urugamba. Akaba yaraherekejwe n'abagabo bakomeye bandi rero ndabonamo n'umuvugizi w'igisigaye cya Repubulika ya Demokrasi ya Kongo, we mwita General Major Ndera. Ndabizi ko ari General Major, ahubwo izina ubwo ngubwo rihise rinyihisha, ariko ndamureba neza ndamubona. Nawe ufite iranga rya General Major ku rwego rw'igihugu cya Repubulika ya Demokrasi ya Kongo, umuvugizi rero nawe ari yaherekeje uyu mugaba w'ingabo, ariko ni umugabo w'ingabo urinzwe bikomeye cyane, ndetse wabona uburyo abasirikare ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo tujya tubona bamwe wenda usanga niba turavuga abo mu byaro cyangwa abahe, usanga hari bamwe bagenda barangwaho n'ubusinzi, barangwaho no kutambara neza no kugira gute na gute, ariko wabona aba bantu bavuye Kinshasa muntu wanjye, ukabona abantu bikweze byatari na abantu bashobora kukugwaho kavuga kuti ahari si barayibigisa cyangwa se barayitigisa baterure bakubite hasi. Ndakubwiza ukuri ko uyu mugabo arinzwe n'abasirikare kabuhariwe, abasirikare bambaye ibigofero udashobora kureba mu maso n'amadarubindi, abasirikare bafite protection ku mavi mu nkokora n'ahandi, bafite ingofero mbese ni ya special wabona special force n'abasirikare bwo tikoko, aba bantu bashaka kuba batakwinjirwa na gato, n'abantu rwose bakuguye bagutunguye ushaka kuba uti noneho aharahiye birarangiye guko rero. So ngibi rero byagenzaga Charigonza, hanyuma ariko ibindi kubijyanye n'uruzinduko rwe nabyo ari mu makuru yacu ataha, hanyuma ubwo ngubwo muri rusange tukaba twagendaga tukubwira cyane cyane kubijyanye n'urugamba ruri kubera mu Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho mu mpande zitandukanye hose twababwiye ko barimo kurwana, kandi ikiriho cyane cyane tugarutse kuvuga kuri aya makuru by'umwihariko kandi bize rezita zagiye zivugwa cyane cyane muri Masisi muri biriya bice bya Katovu. Hanyuma kugira ngo tugende twumva rero n'ibindi byagiye bibera mu zindi mpande, reka tugende nk'ibisanzwe kuko ntabwo babaha amakuru igice, murabizi ko n'izindi mpande tugenda tugiramo tukavuga tuti nguko uko byifashe ngaha naho uko byagenze. Hanyuma rero kugira ngo ibyo byose mubikurikire neza, reka tugende tubyumva no muri iyi nkuru ikurikira.